ibyo kandi gahunda twahanye ubwo arayimbwira neza noneho katugende turusoho tubisoze kabisa niwe ese ko mudakunda sandiri bimeze bite kutari kunsuhuza hari icyo dupfa sandiri yewe sandiri gusohora kunsakuriza mubike Ese nange mu gusohora koko atwarangiye abakobwa b'ikigi babaye iyo si no kuguhamagara kuri telefone niwo mfate ibyo nzaguteye agahinda uzajya ushaka abandi guhamagara ntungana nawe gusa uri kubona angana nawe koko ngo twahise kuvugana neza ubu ngubu niho wahinduka koko cyangwa wabonye undi mbwire neza ngende mbizi basi ibura nsakuriza cyangwa nkumene aya mazi mu maso ariko ishyano biraguye musandiri mama wawe basi ntabwo mama wawe ahari ariko sigaye nahere none si ibya mama birandeba ibyana mama birandeba wajya si kumwire hari gahunda dufitanye nkaho mbwire ahandi ari ntabwo nshinzwe kubimenya kandi nawe muriya ntabwo mpazi kagenda wa mukobwa ndi kubona warahindutse kanigendere pe gusa umukobwa kweri muhamagare ntajya aramfata aho ngiye kumureba nzanga agahinda kamuzi ari kunyahuranye ni nyina wamunyoherejeho ariko nyina nawe ndabikurikirana ndabireba naho amakuru y'iminsi ese ko wabuze naburiye ese ubungubu we banavuye mu rugo iwawe wa mukobwa waranitsamaye n'ibyo gupfunyika upfunyika ise kandi nasubiza nko mukubaza numva bw'ibintu by'inyambi amagambo menshi ngo ati urabona kwa mutoya kandi narabikubwiye ndebuzwa ryawe wagombaga kumubaza bikeya ese ubwo ni igihe namurebye ubwo nyine yagusubije nawe bitewe n'ibyo wamubaza gusa ndavuga nawe ndamurebye oya ugira amagambo menshi kandi ukunda no kureba cyane ntabwo kandi we ntabikunda gutyo ariko rero uyu munsi ndetse wambaye neza wambaye neza kabisa nagerageje mbese ubu ngubu tubwiye he hari ahantu ushaka kunjyana mbese ibyo wanyemereye urihindutse kandi turasohotse ubu ngubu hehehe ni cya keze utabize muri poroye turasohokera igisenyi igisenyi ku mazi ku mazi twagiye rero niho turajya kandi urabizi rero iyi mbisi ni ngiyi ntabwo gutunguye ni ibintu rero aranyemeye rero wari baranabindi none se kamubaze utameze ari hehe ati igihe nakwiyamiye kumva garutamiza nta muhari garutamiza ni umutware wawe ubwo niba ari igisenyi akaba yajyanye imari ze ubwo wasanga aratunguye ubwo yatwaye imari ze ni imari ze natwe tuba dufite ibyo tugiyemo bya rutamiza buri kanya rutamiza wajya umbaze ibyanjye nawe mwese rutamiza umutwaye nta kibazo reka tugende si ubundi nawe kumuriya wambaye agakote keza reka ndi umusirimu umunsi wangu wize kubera nta mafaranga yaje ndi umujene reka nawe urabizi kandi ndabona turagiye ngo tujye kuba turi guturitsa byeri turategera ruguru cyangwa dutegere hano dutegere hepfo hano nta kibazo ni ariko yereje n'udupanga hawana nta kibazo ni ukugira vuba ariko niba turagira vuba turijyana kuko dutegereje imodoka kugira vuba kugira ngo itandika ataza akambura tukagenda nta mayinite afite ikagura amayinite abiri hano ku mutaka aho yapfuye nta kibazo bimeze bite
Ese ni ukora none ubutarata yize. Ese ni ukora none. Ni gatwa twaganira kano Kosha wambabariye ugatuza ko mwese turi mwese akwaye
ibintu byo kwirirwa doni nk'izi ntoki ameze arajagara yarakacanze gusa ura rero kubona isomo ni iki bivuze ubu ngubu gutya umva nabivuyemo namuhaze nibuzi guhaga ukijuta ndetse nta n'ikintu mwari mupfuye mu by'ukuri nta kintu twari dupfuye gahunda ni twari dusohotse ngo tujye igisenyi gusa niba ari umuntu urajyana agahita yihisha cyangwa akiruka muri iyi minsi nari maze iminsi ndi kubona afite ijisho rigenda rireguzwe utwana duto guhera uwo ari we wese guhera ku mabuno kugera no ku musatsi ngo iki atari ukurikije ijisho ngo noneho n'imodoka zanamugonje nagiye kumva mu masanga iyo ari kwitunganya nigaza sandrine wawe se mu telefone sandrine wawe uriya mwana wabyemera rwose n'imbere y'imana narabyemera si uriya wawe ukiri kumuvugisha mibi ni wa mutima ni ya matwi atumva nyamaba mu rupfu ariko ubu nabibona ni urukundo koko azaza kundeba nzamwirukankaho n'igiti n'imihoro n'amabuye ahita agenda nanjye ariko nanagufashe mu ruhande azaze rutamiza ahari none rero turaganiriye reka ngende akoze kuko uragenda wanze ko tukwakira kuko uranagiye ihangane ibintu byose ntabihaze aha mbese ubuzima bw'iki gihe ntari gucyumva abantu babayeho ariko hamwe n'ejo habonye byagenda ubundi bababaye mbese ibintu nk'ibyo ngibyo n'ubundi nta kundi kuntu byagenda nkamuherekereza mbigereza nanjye wagira ngo simbona sinumva iminsi yose namaze ngenda mbibona murabizakemuka bana ejo kugira ngo dusize uyu munsi ariko se we ntibuka cyangwa kikaba twahuye nasa n'umugabo munini cyane barasaze neza niyo mwana njye ntumire umva njye reka nkubwire uriya niba ari umugabo niba ari umusore simbizi ngo ngaho nimero ngaho ngo nabwishimiye twaganira umva nkubwire rero twamuhaye nimero zacu umva reka tumurekaze ubundi tumwicaze tumusomere abagabo batikiha agaciro muri iyi minsi ubundi nawe tumuhereze umva reka tuzamwereke duhure nawe ubundi tumuhereze icyo bise kiriyo tumunonike tumwereke itara twibeshye mbese ni ibiki umva reka tugende mbona ubuse simuhamagara wagenda ariko wahamagaye dore nabonye nimero za fata undi icyo ushaka kuvuga halo bimeze bite bimeze neza amakuru ni meza ni wa muhungu wawe muri kumwe mu kanya yeee twahageze mu rugo twahageze twabona abakunze mwa wadukunze mwebe kanya rahira wamukobwa utagira imisatsi na wa udufite imisatsi mwese ni abakunze pe kuri kuri bari abakunze pe none cyangwa kugira ngo tubone eyoke turagutegereje nyine izina ryari uzi igihe cyose uratubona igihe cyose ushaka ajya guteza he si uhazi twahakurangije ubu ni imbaga yari ahita amavugisha ariko si ko nahita amabona sawa nta kibazo ni karibu oke sawa umva mbashije kumva umukobwa ugira imisatsi n'utagira yewe umva araje nyine tumwereke umukobwa utagira imisatsi mbese we ni imbere ariko mara yaje ngo mbere mbere ari igitanda asa neza neza mbese mbere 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 kaa kuko mana yanjye wiriwe uteze neza ariko utaradusuhuza wowe uyu mwana ara amaguru mama arahari mama arahari aya zana agatebe hano twicare ugira gutyo umva iyo mwana ntumve reka mbere yicaye abagabo b'abahinde sinahuye na benshi ariko noneho nkuyemo nk'ukunda abakobwa babiri cyane kandi na bakobwa bari kumwe ufite ibisuko n'ufite umusatsi ufite umusatsi n'utawufite kumwe guseka mwabaki umva ye ngwino uyu mwana nawe ngwino useke nari ushaka guseka ntabwo ngaseka ibintu by'abakobwa tukaba tubaye umukobwa rero wajya wirirwa useka ujye ushimara ko wibereye n'umuhungu yewe hajya ngo ntujye useka iby'abakobwa mwese ntabwo ngaseka iby'abakobwa ngira umukobwa ndi umukobwa kandi niba naratubwiye ngo uzaba umukobwa
Nimba umukobwa nanze aseka. Ibyo ni utugambo twinshi wa mwana we. Aciye ajyana mu nzu aka gakapu. Si byo? Uriya mugabo bantu ntabwo nari nabwakira n'ubungubu ndacyaseka. Reka njye gukora n'inkweto ngiye ndumva. Narangiza niyo siripa aho ngaho nanjye nikuriremo. Ariko si nyine niyo ngaho wamuhamagariye. Hafi reka muri cyane. Niyo. Nzongera. Halo? Ada. Ibi iki se bimeze bite? Iyo umbwira kuguhinduka kujyana nawe uri inkuba cyangwa uri umuyaga. Umva nkubwire. Ndashaka kukubwira yuko guhera nonaha ubu ngubu mpamagaye. Ubare amasegonda n'isaha umpamagariyeho, sinkeneye kongera kukumva mu matwi yanjye, mbonye ubwoko ndakwiyamye. Umva. Ni njyewe ubikubwiye mamika. Ntabwo ngiye ntabwo ndi ubwogero niga amatwi ntabwo ndi ubwogero sindi n'uburimiro. Ibyo ntabwo bindeba. Iyo wagiye ubwo wabishatse wabibonye. Umva kupa ahubwo winteshe umutwe gira ngo akandi. Ese azajye guheheta ahandi ubundi subije amashusho inyuma n'ubundi mbona tutaberanye kabisa ako nta kundi nagenze ubundi kiriya gikecuru ibintu cyari kiri kumbwira icyo kibona nawe nyabana batoya nujye nakivugisha njye kwirebera turiya twana dutoye twa nyihariye randevu ariko twipangira nka kiriya gikecuru cyo nabyacyo. Ese mukobwa mbona watinze izo siripa wazibuze? Reba aho munsi y'igitanda. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Eee, neza bite? Turawe. Eee, murakoze. Ni meza. Aje wenda uriya musitsi wacu yahageze. Meze bite? Karibu murisanga. Nta kibazo. Wahageze? Eee, amakuruza. Ntego, ariko rwose, narimba akumbuye rwose. Nose niga kubera kubishimira cyane namwe nuko mutazi uburyo umutima buje kubutema buza ubwo ndababona ni ukuri pe. Si umuntu ungana nanjye ukubona nakiri umusore. Wowe umusore? Hajya ntabwo uri papa Linera? Arine nanonze. Uzwe papa Arine twiganye. Ndamuzi. Ariko abagabo b'imitsi mwabaye mute. Nakoze mw'abakobwa mwe. Cyangwa wari uzi ko turi bashyashya muri karitsiye rero turakuzi. Nyine kuba muri bashyashya nonese. Oya ntabwo turi bashyashya batwibeshye erega. Ariko mana. Ajya aho wabwiye ngo witwa Noza Anje. Nkari twe twagutumyeho. Waje dushaka ariko nkari twe twagutumye. Mbese mwari munshaka mwaramunze cyane. Twagushakaga cyane pe. Ubanza no kumutumira. Umva rero. Kareka nze nzana agatebe nicaraho ureba neza. Nze mubwire ikinyamakuru. Anjye reka yo kuzana agatebe yicara hano ntabwo. Aya aradukwiye. Yicaye hariya se byo hari icyo bitwaye. Ese ko tubona wigize mushyashya muri karitsiye kandi mamika ari umumama twese tuzi usaziye muri kano gace. Ejo bundi kandi naranabonye muri karitsiye iwanjye urahazi. Ejo bundi narabonanye. None se ugira impanga yawe tubimenye. Ugira impanga yawe tubimenye. Ugira impanga yanjye. Umva nkubwire umva nkubwire. Umuntu witwa mamika wambwiye ko utamuzi. Solange se uramuzi. Nawe ntawe nzi. Nawe ntawe nzi. Nawe nzi pe. Naho umusore wundi mwarwaniye mu kabari ejo bundi ngo wanze kumwishyura. Sigiye ko ndabona ko najyaga no mu kabari. Sigiye ko ubwo nawe nagiye mu kabari kwa kangahe. Umva rero tukubwire wa mugabo. Umurokore. Umva rero umubwire wa mugabo. Ariko buretse gatoya. Mugisha. Ka. Ngwino hano. Uyu mugabo si umunzi. Uyu si papa wa Nina. Ntegereza neza. Ntegereza muri materineri ujya gusura. Eee.
Urimo uranyumva ni gazo nakunzi wowe uri so wa ari nta nugaru kukubaka urumva ntagaru kukubaka ariko ari umugano uvuga ngo ndivanya inyoni ya hane igitya hanyoni bitangana urumva nasubye kumana ngiye kuguhana ngo bibije kumana kuzuko kumana tugume dukunda twese nuko guhaga sopo urumva ufite umwana tungana nawe uraza ngo ndashaka urukundo ngo mwembi babiri nta n'isoni umva nkubwire mujye mwihagacira abagabo b'iyi minsi ibyo mbwiye ni kubyumva sibyo ariko ngaho mwitoranya mu umwe rero turakorana urukundo ngo umwe noneho ufite w'umusirehe wese ntabwo muzi wihakanye n'umugore ariko abagabo b'iminsi ubundi mugira ubwenge cyangwa ubwenge bwanyu bungana n'amatasi y'abana umva nari nkikubwira n'ubwo wanciye mu gihugu nari nshaka umuntu umwe ushaka umuntu ntawe ubonye icyo ni cyo gisubizo cyane icya kabiri genda urebe umugore wawe umwitegereze neza wibuke ibihe byiza mwagiranye mugitangira gutekana urumva uzareba nta n'abantu bose bamuruta urumva keretse ingeso mwihaye ugenda wikosora ndumva utari no kumva ibyo tukubwira nange ndumva yabrotse umutwe gusa njye inama nakubwira uzahinduke wa mugabo kandi ushobora nawe bizakubwira mwese mwumva izahe usibye kuguteranya n'umugore wawe oya igendere igendere rwose wayoze none si kujya mutarambereganye mwese mugendere rimwe ninde wakubuza ngerekeza abakobwa mwe nzaba ndareba ibintu by'ubuhehesi mbivuyemo pe guhera uyu munsi mbivuyemo bya nyabyo nta n'uwo nzongera gukebaguzaho nsubiye mu rugo pe